Aho ni amahoro. Waramutse, Frank. Ndagushaka icyo kuganira. Ni karibu mu nzu none. None se King, mumeze mute mwebwe? Nta kibazo. Njye byanze rwose, ngiye kwirukana umukozi, bimeze nabi, ngiye kumureka atahe yigiye iwabo. Birashoboka se? Birashoboka. None se ntabwo natunga umukozi ngo ntunge n'abana, akazi kose turakikorera mu rugo, tumwe tuza mu rugo ngo dukore imirimo, ndamureka atahe agende, yazaca niwe uhaza. Ntabwo byumva neza. None se muvandi, ubu reba turi muri COVID, sibyo? Ubu tuvugana hirya no hino harafunze, nta karere. Harya avuka hehe ubu uriya muhungu wawe? Numvisha ambwira ngo iwabo ni mu majyepfo, simpazi, niko yaje ambwira. Hanyuma ubu tuvugana turi i Kigali, urirukana umwana arambuka Nyabarongo ajye mu majyepfo ateze, tutemerewe no kuva n'ubu n'ubwo wansuye. Yego uri inshuti, ariko gusurana ntibyemewe. None se ubu uramwirukana ajye hehe? Araca hehe se? Aravuga ko agiye hehe se? Ariko se nanone ibiryo murya iwanyu, ibyo mwaryaga si ibyo mukirya? Hari ibyahindutse? Nta cyahindutse, ariko nyine nta cyari gukora, nta kazi afite. Aha. None se umuretse umushahara wenda ukawuhagarika, abana bakajya bamufasha, hanyuma mukagumya mukabana, mukarya nk'uko bisanzwe, wigeze wicara ngo umuganirize wumve uko bimeze? Umukozi ntacyo yarantwaye pe, ariko twese ndahari na madamu arahari, nta kazi dufite, abana barahari. Kwicarana n'umukozi gusa ntacyo ari gukora, kandi abakozi b'iki gihe bazi bari abahungu, ejo bizarangira nsaba amafaranga y'ukwezi. Ibyiza yatakigira mu rugo, yazabona bimaze gutungana akagaruka. Kwicara iwanjye ntacyo ari gukora, numva ntacyo bimfashije. Ariko se nanone uramuganirije? Ntabwo nawe muganirije, gusa nuko njye numva yagenda. Ko numva ibyo bintu atari neza? Umusore nkora kumutunga mu rugo aryamye ntacyo ari gukora n'abana bahari, mugaburira gusa, numva bitaza neza. Gusa mufashije ikira rero muvandimwe, ibi bihe biragoye koko, ariko nanone gufata umwana ukamwohereza, cyangwa se niba ubona ibyanze ufate imodoka, ufite imodoka? Imodoka irahari rwose. Umushyire mu modoka, wake icyangombwa mu buyobozi, niba kiguha kikwemerera kugenda, umuganirize, hanyuma umujyane. Siko bimeze? Yego. Icyo kintu cyaba ari sawa, kuko ndibaza gufata umwana uramwohereje, ashobora kugira ikibazo akagwa mu nzira, ashobora kugera hariya bakamufata bakamufunga. Ubwo se ibyo bintu byazaba ari ibiki? Kamume ngerageze ndebe uko iminsi imeze, nzakubwira umwanzuro tuzaba twafashe. Ugumye ugerageze, wicare umuganirize, umwereke ukuntu akazi kahagaze, umubwire uti umushahara wenda waba uhagaze, tukagumya tukabana nk'umwana mu rugo. COVID yarangira, ibi bihereka ntabwo bizahora, COVID yarangira agataha, cyangwa se mukagumana n'ubundi ntibisanzwe, ntacyo byaba bitwaye. Sawa, urakoze cyane. Ndaza kureba ko abyumva, tubiganireho, ndebe uko ibintu bimeze nabi. Ya, ni King Comedian. Nibwo igitangira, ni nshyashya, ariko tuba tugira ngo tubakorere umunsi ibintu bigende neza. Ariko ntibibagirwe gukora subscribe cyangwa se s'abonner. Hanyuma inkunga, ibitekerezo byanyu birakenewe kandi turabakunda.